PNB Biodynamics Festival tugeze kuri edisiyo ya gatatu ubwo byumvikane ko ntaza gusobanura cyane Biodynamics icyari cyo aba bavandimwe inshuro nyinshi turahorana twongera kubashimira ahubwo reka mbabwire ko edisiyo ya kabiri yari football yo mu kibuga yari football yo kuri televiziyo ndetse n'abartiste batandukanye iyi nayo ntago bitandukanye ni football yo kuri screen na football yo mu kibuga ariko ahanini iyi tushe irimo twifuje kishingira cyane kuri kukumva ni imitsi kw'amakipe yacu yo muri ruhago sezo yaratangiye bamwe bari mu ngamba mpuzamahanga ubwo rero ni iyo occasion nziza yo kugira ngo twamamaze umuco wo kwizigamira na Aranight ariko nabo babibonemo iyo myitozo iza kubafasha bakomeze sezo yabo neza niyo mpamvu rero ni Rayon Sport dushimira kuba baje ni Kiyovu Sport aho baregerana ni press conference nta kibazo ni Etoile iza kutwakira muri kimwe cya kabiri ndetse na AS Do Kigali banyirumugi bazatwakirira finale so urebye ni nayo mpamvu irimo aha ngaha Rayon Sport murabizi asanzwe ari umupartner wa Aranight barakoranye umwaka ushize wose Kiyovu Sport ubundi bahora muri deba na Rayon Sport iyo batanze undi mu mugi baraza kumutubwira ariko nyirumugi nyawe nguri ya hariya hirya ariko tuzabanza guhera muri nyirumugi hariya hirya ingoma turatekereza ko byose bimeze neza ibindi turagenda tujya mu detail ntaga amarushanwa y'igishuti bagiyemo cyangwa se pre-season ni igikombe ntekereza ko Aranight iza kutubwira ibyacyo ku buryo burambuye ni igikombe ni imidare ni kanyota cyangwa se impamba igomba kuza kubafasha tunashimira n'amayikipe ko n'abafana babo bagiye baza ahangaha icyatumye dutumizaho abafana turifuza ko batuma ku bafana bagenzi banyu ngo mubatubwire ko ari irushanwa ari igikombe bagiye gukinira turumva rero kuri urwo ruhande tumeze neza hanyuma kugira ngo bimere neza kurutaho tuzahera igikondo tureba bya Mikel Arteta na Arsenal ndetse na Ten Hag isanzwe ari umukino w'amateka mu gihugu cy'Ubwongereza nitumara gufata ritme kwa kabiri tujye ikibungo sibyo kahishe tujye ikibungo uko tuzavayo simbizi ubwo maso arabitubwira urumva ariko tuzajyayo kwa kabiri muri ekipe yacu ya Etoile imikino yibe yose icyarimwe kwa kabiri umukuru w'igihugu turamushimira twihereye stade yaka umukino wa mbere ni saa cyenda n'igice wa kabiri ni saa kumi n'ebyiri hanyuma abazabasha kugera kuri finale bazakina saa kumi n'ebyiri kuri Kigali Pele ubwo mbere yaho abatazagera kuri finale bazabakinira umwanya wa gatatu bazabanza bashyushya ikibuga nk'uko bisanzwe muri make niko gahunda iteganyijwe ku bindi bijyanye n'impamba y'ubutumwa bwo kwizigamira abanyarwanda dukeneye reka mpite nsaba CIO André wa Aranight tunashimira ko batwakiriye aha ni mu bwatsi bwabo hanyuma batubwire ubutumwa buboshye iyi edisiyo ya gatatu ya BNB Biodynamics murakoze cyane Jean de Dieu twongeye kandi kubaha ikaze hano kuri Rwanda National Investment Trust nka introduction gato bababwiye amazina yanjye nitwa Gashugi André nk'abashinzwe ishoramari ndi Chief Investment Officer Rwanda National Investment Trust ni ikigo cyashyizweho na Leta y'u Rwanda kugira ngo
twigishe tunashishikarize abanyarwanda kugira umuco wo kwizigamira no gushora imari ku isoko ry'imari n'imigabane. Rero mu kubigisha dushiraho uburyo aba banyarwanda bagomba kubikora, kuko iyo wigishije umuntu gusa bikarangirira aho ngaho arakubwira ati wanyigishije noneho igikakurikiraho iki. Nibwo twashiragaho ikigega kitwa Iterambere Fund. Ikigega kitwa Iterambere Fund abantu benshi muzi, tumaze iminsi twamamaza kugira ngo abantu turiho turigisha uburyo bwo kwizigamira babone aho ya mafaranga yabo y'ubwizigame bashyira, noneho babone n'inyungu zikomoka kuri bwa bwizigame bwabo. Tumaze imyaka twaratangiye, ikigega cyatangiye 2016, ubu ngubu hashize hafi imyaka 7. Ni ikigega cyagiye kiyongera kubera ko ikigega ubwacyo gitangira mu kigega harimo, navuga ko harimo zero, nta mafaranga ararimo. Uko twagendaga twigisha abantu niko amafaranga yagendaga ajya mu kigega. Uyu munsi ikigega gifite miliyari zirenga 30 y'amafaranga y'u Rwanda, amafaranga abantu bagiye bizigamira kandi bakagenda babona inyungu. Buri mwaka dukora icyo twita inama rusange y'abanyamigabane cyangwa y'abantu bizigamiye mu kigega, tukanabagaragariza inyungu yagiye ikomoka ku bwizigame bwabo. Uko umwaka wagiye gutambuka, ku nyungu ku bwizigame yagendaga igaragara ari hafi 11 n'ibice birenga. Rero n'ubwizigame bufite inyungu utabona handi, ariko nanone kugira ngo abantu bashobore kubimenya nuko habaho uburyo bwo kurushaho kugenda tumenyekanisha ubwo buryo bwo kwizigamira. Sinzi naringiye kuvuga umugani w'Ikinyarwanda, ntago muzi neza, harya ngo umugeni utabonye umuranga yaheze mwa nyina. Rero umukobwa utabonye umuranga ngo yaheze mwa nyina si uko ari mubi, nuko atabonye umuranga. Ubu ni uburyo bumwe bwo kuranga, bwo kumenyesha abantu opportunite cyangwa uburyo bwo kwizigama, abantu bagashobora kuba babona inyungu ku bwizigame bwabo, ndetse n'uburyo buryo bashobora kwiteganyiriza ejo habo hakaba heza cyane mu buryo mu byo bizigami. Bahaye nk'urugero bw'ibihe twatambutse, ngira ngo turabizi ibihe bya COVID, hari abantu benshi cyane batashoboraga gukora, hari abantu bari bafite ibibazo bitandukanye, ariko ku bantu bashoboye kuba barizigamye bakaba barafashe amafaranga yabo bakayashyira mu kigega Iterambere Fund, bashoboye kubona inyungu nyinshi. Icyambere na mbere, usibye inyungu zikomoka kuri ubwo bwizigame bwabo, ariko bashoboye kuba bahangana na biriya bihe byari bitugoye twese tutari twariteguye. So ubwizigame ni uburyo bwo guhangana n'ibintu byose bishobora kuza mu minsi iri imbere. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ubwizigame ni uburyo bwafasha abantu kugira ngo bashobore kubona ari kapitale cyangwa ikindi kintu, tuvuge niba uri umukozi wa leta cyangwa umukozi wigenga cyangwa wicururiza, hari ibintu udashobora kugeraho kuri ya mafaranga ubona ya buri munsi, ariko yari amafaranga ugiye ufata make make ukayashyira ku ruhande ashobora gutuma ugera ku cyo ushaka kugeraho. Iyo rero akaba ariyo campaign turimo kugira ngo dushishikarize abantu umuco wo kwizigama, ariko tunabereka uburyo bashobora gukoresha aribwo Iterambere Fund. Mvuze rero kuri ika ya turiho ya Burudani, BNB yaratwegereye itugaragariza igikorwa bafite cyo gukora gukora tournoi y'amakipe meza mu Rwanda abantu bakunda, dusanga tutacikanwa
nubo na ni opportunity yo kuranga wa mugeni wacu cyane cyane ko murabizi abantu bakunda umupira abamo urubyiruko abamo abantu bakuru so umupira ne n'uburyo habamo abantu bingeri zose ari abana batoya ari abajene ari nabantu bakuru nta muntu numwe udakunda umupira rero tukabatwara bibonyemo nka opportunité yatuma abanyarwanda bose aho yaba ari hose aza kumva umupira ariko akamenya iterambere fans akambona akamenyeshwa uburyo bwo kwizigama kandi ubwizigame bwe bukaba bwabona inyungu nyinshi rero niyo mpamvu twahisemo gukorana na BNB muri iki gikorwa kugira ngo abantu ari urubyiko cyane cyane urubyiruko kugira ngo babigire umuco abaditangira kubona akazi abafite akazi amafaranga yabo ntabe ari amafaranga yo gukonsoma gusa ahubwo habemo ayo bakonsoma kuko bagomba kubaho ariko banateganye bavuga ati ejo nzamerane ejo bizagenda gute nimba ashaka kugura ikibanza nzakigura gute kuri bya 2,300 nahembwaga ntago wabigura utaragiye ufatamwo make makeya ngo yashire ku ruhande ejo akazi kanjye karamutse gahagaze nzabigenzane ejo ndamutse shaka tugitangira iki kigega ari na anecdote kabaye buri gihe njya nkavuga nigeze kujya kuvugana n'abakozi ba leta hantu baravuga ati se ibintu byo kwizigama ko twebwe duhembwa amafaranga makeya ubuse nayo duhembwa ntago dushobora ntashobora kudutunga narababajije ikibazo ndababwira nti yari nko muri periode buri samedi usanga hari ubukwe watashye ese iyo utashye ubukwe ujye utaha ubukwe utatwerereye Perezida hari umuntu utaha ubukwe atatwerereye ariko biterwa n'igihari ariko ushobora gutwerera makeya ariko byibuze ukavuga ngo niriya fanta ndi bumwe hari contribution watanzemo noneho ndababwira rero niba mushobora gutwerera ubukwe bw'abandi kubera iki utagira amafaranga washira ku ruhande nawe ukayitwerera ukajya ufata amafaranga uti uku kwezi nanjye nditwerera 10,000 nditwerera 20,000 nditwerera 30,000 ndashyira ku ruhande rero amafaranga yo kwizigama ni mindset no kuba ufite intego y'ikintu ushaka kugeraho niba hari icyo ushaka kugeraho wa mwana wawe niba wamuguriraga ice cream ebyiri ukaba wamugurira imwe indi ya kabiri ukavuga iyi ngiye izakugoboka niba wamusohokanaga kangahe ukareba izindi activity wasimbuza zitishyura ariko ya yandi wagombaga gukoresha izi activity ukaba waya muzigamira mu kigega iterambere fund so rero mu ntego yacu intego yacu nuko turi open yo gukorana n'abantu batandukanye kugira ngo dushobore kugera kuri objectif yacu nuko abanyarwanda bose bamenya akamaro ko kwizigamira gushora imari no kubona inyungu zituruka ku byashowe iyo ni cyambere icya kabiri nuko amafaranga y'ubwizigame arushaho gukomeza kuba menshi kubera ko agira inyungu ku muntu wazigamye yego no kugihugu kubera ko yari amafaranga niba twayafashe tukaya banke izayatanga mu inguzanyo abantu bacuruze igihugu gitera imbere niba twayafashe tukayashyira muri BNR mu mapuro mvunjwa meshwa mwenda banke y'igihugu izayashyira mu maproje y'igihugu imihanda tuzagenda mu mihanda myiza ariko nabo abantu bizigamye nabo babona inyungu so harimo inyungu nyinshi mu buryo bwo kuzamura kwizigama rero turabashimiye cyane kuba mwaje kandi turizera cyane ko
iki gikorwa kizatuma abantu benshi bamenya iterambere fund atari ukuyimenya gusa bashobora no kwizigama amafaranga yabo mu kigega iterambere fund. Ikindi nuko abantu bazaza muri iyi match bazabona ikintu kimeze nka bonus. Bonus ivuga iki? Nuko mu itike yawe hari amafaranga azahita aba ubwizigame bwawe mu kigega iterambere fund. Urumva bazaba babonye match idasanzwe ibaze kubona match ya Rayon warangiza kureba match nayo amafaranga mu mafaranga wizigamye amafaranga wishyuye winjira harimo ubwizigame bwawe. So ibyo ngibyo kugira ngo tubashishikarize ko niba ari nabwo bwa mbere ubikoze bizagufashe kugira ngo n'ubutaha uzakomeze ubikora kuko azaba ari umuco. Rero reka wenda mbe ngarukiye aha ngaha turaza gukomeraza dusangira ijambo niba hari n'ibibazo turaza kubisubiza. Murakoze. Ya rakoze cyane André. Hari icyo yibagiwe mushiki wacu hano nawe ntabwo namujyandana rwose. Hari icyo yibagiwe ra. Murakoze cyane, yabivuze neza, ntacyo yibagiwe. Ariko namwe abanyamakuru nyine turabashishikariza, nubwo tusaba turi kumwe, turabashishikariza no kuza mu kigega Night Iterambere Fund. Nkuko babibabwiye ni ikigega cyiza, uzamwo ukabona n'inyungu. Inyungu utasanga ahandi, inyungu irenze 11%, n'ahandi wayisanga hano mu Rwanda cyangwa n'ahandi hanze. Ni byiza cyane, ni ukwiteza imbere. Iyo umuntu yiteganyirije burya aba akoze ibintu byiza cyane, abaruse abakoze igikorwa cy'indashyikirwa. Turabashishikariza rero ko mugenda mukavuga ibyo byiza mu bitangazamakuru byanyu, ariko namwe mukitabira nyine uwo muco kugira ngo twese nk'abanyarwanda iki kigega cyiza leta yacu yadushyiriyeho tubashe kukitabira twese. Murakoze.